Ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu, Mana yo mu ijuru nibahe umugisha, ni umuvandimwe wanyu Pastor Clement. Ndagarutse kuri Ageni Ngoga TV kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, kubera ko Bibiliya tubwira ngo icyatumye Imana idusigaza ni ukugira ngo dutunganye ibyasigaye bidatunganye. Rero niyo mpamvu natwe twasigaye hano kuri iyi si kugira ngo dutunganye ibyasigaye bidatunganye. Mbere yuko tuvugira byinshi imbere y'Imana, reka tubanze dufate akanya dusenge. Nitumara gusenga Imana, twiragiza Imana, dusaba umwuka wera kugira ngo abane natwe, umwuka wera atuyobore, umwuka wera aganze mu mitima yacu, kuko niwe udushoboza, niwe uduha imbaraga zo kwitwara uko Imana ishaka. Twebwe tudafite umwuka wera ntabwo twabasha kwishoboza, ariko iyo turi kumwe na mwuka wera tubasha gutsinda, kubera ko niwe udutsindishiriza. Mana yo mu ijuru tugire neza. Reka rero dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, Data wa twese uri mu ijuru, Imana ishobora byose, Imana y'icyubahiro, Imana y'imbaraga, Imana ifite ubutware n'ubushobozi. Ni ukuri urera kandi urakiranuka, uri hejuru ya byose. Ijambo ryawe ritubwira ko n'abakubanjirije nta n'uzaguheruka. Ritubwira ko uri itangiriro ukaba iherezo, ukaba Alpha ndetse ukaba na Omega. Tuje imbere yawe muri aka kanya hano kuri televiziyo Ageni Ngoga TV, kugira ngo nganire n'abana bawe, abagaragu bawe, abajakazi bawe ku ijambo ryawe, kuko Data iri jambo niyo ndorerwamo twireberamo, kandi ijambo ni ryo nzira, ijambo niryo ritwereka uburyo dukwiriye kwitwara muri uru rugendo turi kujyamo tuzana ubwayo bwo mu ijuru. Turagusabye rero ngo ubane natwe muri ryo, turinde igicanenge cyose n'icyarirogoya cyose. Mwami, nituza kurisoza amahoro, kandi buri wese yumvisha akwiriye kumvisha abageni b'ubwoko bwawe uyu munsi kuri Ageni Ngoga TV, turi buze gushima izina ryawe. Rero niko tubyambaje tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bakristo bavandimwe mwese abo muri ndabaramukije mu izina rya Yesu. Imana mu ijuru nibahe umugisha. Ni Pastor Clement nk'uko nabibabwiye. Murihangana kubera ko narababwiye ko twebwe niyo twaba turi mu nzira, niyo uko byaba bimeze kose, nta cyatuma tutavuga ubutumwa. Icyangombwa ni uko utega amatwi kumva icyo ijambo ry'Imana ririmo riravuga. Naho kuvuga ngo kamera twayifatiye hameze gutya, twayifashe muri ubu buryo, no mu modoka mu minsi iri imbere tujya tubikora no mu modoka turi mu ngendo, kubera ko nta gihe cyo gutakaza dufite. Umwongereza niwe wavuze ngo no time to lose. Rero mwese abo muri ndabasuhuje, abari mu burengerazuba ndabasuhuje, abari mu majyaruguru ndabasuhuje, abari mu burasirazuba, abari mu majyepfo ndabasuhuje mwese. Imana ibahe, abari mu mujyi wa Kigali mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Uwiteka abishimire cyane. Suhuje n'inshuti za Ageni Ngoga TV ziri muri Afurika, ari mu gihugu cya Malawi, abari mu gihugu cya Zambia, abari mu gihugu cya Namibia, abari mu gihugu cya Senegal, abari mu gihugu cya Afurika y'Epfo, abari mu Burundi, Tanzania, abari muri Congo, abari muri Uganda, abari muri Kenya. Imana yo mu ijuru umugisha, n'ibindi bihugu tutavurondoye byo muri Afurika byose. Mu badukurikirana aho muri hose, Imana ibahe umugisha, n'abatwereka ko mudukunda ni ukuri mukadufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi, Imana ibahe umugisha. Kandi ntabwo twakwibagirwa n'abari mu bihugu byo hakurya ya Afurika. Hakurya ya Afurika hari abari muri Amerika, abari muri Canada, abari muri Norvège, abari mu Bwongereza, abari mu Bufaransa, abari muri Belgique. Mwese Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Namwe mwese muri mu bindi bihugu biri hakurya ya Afurika, Uwiteka bishimire cyane, kandi Imana ikomeze kubaha umugisha. Rero ndagarutse kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, ariko mbere yuko tugira byinshi twinjiramo, uyu munsi turi buze kuganira ku bintu bibiri. Icya mbere turi buze kuganira kuri iri shyano cyangwa se kuri iyi nsanganya iri kugwa cyangwa se yamaze kwinjira muri ADEPR. Icya kabiri turi buze kuganiraho ni ku bijyanye n'imyambarire, ubwo ndavuga amapantaro n'ibindi nk'ibyo. Ibyo ni ibintu bibiri turi buze kuganiraho. Ndagira ngo rero utangire ikiganiro kandi uze kugisoza, kandi kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu, nagusaba gukanda subscribe, kuko ibiganiro byacu ni ibiganiro bidafite aho bibangamiye, bidafite aho bihengekeye, ahubwo bishingiye kuri Bibiliya no kuri ijambo ry'Imana. Ikinyuranye n'ijambo ry'Imana twebwe icyo ngicyo ntabwo tukivugaho, nta n'icyo kitubwiye. Ahubwo ibyo tuvuga ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Benshi bagoretse, benshi badashaka kuvugisha ukuri, bavuga ngo nituvuga ukuri turahomba ibi n'ibi, nituvuga ukuri ibi ntabwo turaba tukibibonye. Ariko twebwe twahamagawe mu gihe nk'iki ngiki kugira ngo tuvuge ukuri kw'ijambo ry'Imana, kugira ngo ujye ubana natwe, kandi bibasha kugufasha no muri iyi minsi. Amatangazo agiye atandukanye yo mu buryo itangazo y'ijuru, igihe Imana aduha amatangazo murabizi tuyabagezaho. Nawe rero kugira ngo ubanye natwe bwa mbere, kugira ngo
ujye ubona amakuru cyangwa se ujye ubona ijambo ry'Imana riri update, cyangwa se ujye ubona amatangazo ari update, cyangwa se ujye ubona bimwe Mwuka Wera yaducishijeho, nagusaba gukora subscribe kuri Agir Ngoga TV, wamara gukora sabone, ugakanda na like, ukandika na comment y'ibiganiro wumva wifuza ko twazaganiraho. Imana mu ijuru ibahe umugisha. Rero uyu munsi wa none ndishimye cyane kuko Imana irimo irakora imirimo n'ibitangaza, Imana irimo irakora ibidasanzwe, Imana irimo iratugezaho feedback y'ubutumwa bwayo mu bantu bayo, tubona challenge nyinshi cyangwa tukabona impact nyinshi ku bantu b'Imana, barugenda bahindurwa n'ijambo ry'Imana, barugenda bahindukirira Kristo, barugenda bagarukira Uwiteka, bityo izina ry'Uwiteka rigashimwa kandi rigahabwa icyubahiro. Nk'uko maze kubibabwira rero, sije zacu ni ebyiri. Reka duhere kuri iyi sije irimo iratambuka muri social media, ijyanye no guhabwa ubupasitori ku badamu cyangwa se ku babyeyi. Ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu kiri guteza saga cyane hirya no hino, ni ikintu kiri gusakuza hirya hatandukanye. Bamwe ati birakwiriye, abandi bati ntabwo bikwiriye, abandi bati mwenda rurahera watabutse kugira ngo buri muntu wese agereyo. Ariko ijambo ry'Imana rirasobanutse, ijambo ry'Imana rirasobanutse, kandi ijambo ry'Imana ni clear. Ni uko abantu badashaka kurigenderamo nk'uko riri, cyangwa abantu ngo barivuge uko riri, ahubwo bakagenda barikikira, abandi bakagenda barinyuramo uko bishakiye, abandi bagenda barigoreka baryerekezaho inyungu zabo ziri. Mbese ukabona ni ibintu byinshi by'uruvangavange, ku buryo abakiri bato mu buryo bw'umwuka badasobanuka ijambo ry'Imana, benshi barahatakarira, benshi barahasigara. Ariko mu by'ukuri ijambo ry'Imana nicyo kintu, niryo jambo, niyo ntwaro, nibwo butumwa, nibwo buhanuzi butavangiye buruta ubundi buhanuzi bwose. Umuntu yaryama bwacya mu gitondo akavuga ati Imana yambwiye ibi n'ibi, yabitekerejeho, yabiganira na runaka, babipanze. Mujya mubyumva muri iyi minsi bireza, abantu bari kujya bahuza abagore, umugore n'umugabo, cyangwa umukobwa n'umusore, bakabahuza ngo ni Imana yabivuze, ariko urugo rwamara icyumweru kimwe bibiri rutari rwamara n'amezi 5, urugo rukaba rurasenyutse. Mujya mubyumva ngo Imana ngo iguhaye akazi aha n'aha, uyu nguyu kumbi ni abantu babiri bapanze ku bintu bijyanye n'akazi, ariko ngo ugomba kumanza ugatanga akantu, ugasanga amafaranga y'abantu barayariye barayamaze. Mbese ijambo ry'Imana ririmo riritwazwa ahantu henshi hatandukanye, kandi mu by'ukuri atari mu buryo bwiza buboneye bushimwa n'Imana ndetse n'abantu bayo. Twebwe rero kuri Agir Ngoga TV tuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana uko kuri, tudaciye ku ruhande, kubera ko inyungu dufite nuko abantu bakizwa bakagarukira Kristo, inyungu dufite nuko abantu bihana, inyungu dufite nuko abantu bakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Iyo niyo nyungu ya mbere dufite muri iri vugabutumwa ryacu. Mbibutse ko kuvuga ubutumwa atari ukubura icyo dukora, cyangwa se atari ukubura akazi, ahubwo ni uko Kristo yaduhamagaye kugira ngo dukore umurimo mu gihe nk'iki ngiki, aho abari imbere bari kujya inyuma, aho abari bahagaze bamaze kwicara, abandi bamaze kuryama, aho abari babirimo bamaze kubivamo, kandi Uwiteka aje kongera gutoranya abandi bavugabutumwa, abandi bakozi b'Imana, abandi bapasitoro, abandi bashumba, abandi banyempano, kubera ko abari bahari benshi bamaze kwemera gukorana na Satani ku mugaragaro mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana rero, reka mbanze mbere kuri update. Ntago abantu b'Imana bahemukiye Imana, ngo ndavuga abapotre, bita ngo ni abahanuzi, bita ngo ni abashumba, bita ngo ni abaprofete, bita ngo ni ba bishop. Bakristo bavandimwe, ariyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo nimusohoke mu madini, ahubwo mukurikire Kristo. Nubona itorero, idini ryawe usengeramo ritangiye kugira imyitwarire idahwitse, ntuzaryihambireho, ahubwo uzasohoke upandure, kuko amadini ameze nk'imodoka igeze ishyorongi igacika feri. Nawe utekereza imodoka iri ishyorongi, abahazi, igacika feri, uburyo ibirimo iragenda. Amadini rero ni gutyo ahagaze muri iyi minsi. Niyo mpamvu mbwira abantu, nutangira kubona ibimenyetso bimwe na bimwe bigaragaza umushumba wawe, bigaragaza idini usengeramo cyangwa itorero usengeramo ko ashobora kuba batakiri mu murongo w'Imana, uzapandure ubareke bakomeze. Bo bafite iyo bazagarukira, bafite ibyo bari guharanira n'ibyo bazahemberwa, wowe wikomereza urugendo rwawe rujya mu ijuru. Kubera ko muri iyi minsi biragoranye cyane, kandi bizagorana cyane mu bihe biri imbere, kugira ngo umuntu wahembwaga 700,000
akiri umukozi w'Imana nyirizina, afite akazi muri NGOs cyangwa se muri ONG, afite akazi muri runaka, ahembwa 300, ahembwa 500, noneho akaza kubona abantu baza kumurokirita kubera ko ari umupasitoro, bagatangira bakamuhemba 3 miliyoni, 5 miliyoni, bamara kumuhemba 5 miliyoni buri kwezi, bakamuhereza imodoka yo kugendamo, bakamuhereza inzu yo kubamo, madamu we bakamuhereza imodoka, abana be bakabishyurira amashuri, bakajya kwiga hanze y'u Rwanda. Biragoye kugira ngo abo ngabo bamaze kugera mu cyiciro nk'icyo ngicyo, bamaze kwakira ibyo bintu byose, biragoye kugira ngo umunsi bazamenya cyangwa se umunsi bazababwira ngo mukore ibi, ba bandi babibaha aribo babibategetse, bazanga kubikora. Biragoye kugira ngo bazabihakane, kubera ko abantu benshi muri iyi minsi bari gutinya kuba mu buzima bugoranye, bari gutinya kuba mu buzima bukakaye. Abantu bashaka kuba mu buzima buryoshye, bashaka kuba mu buzima bworoshye, ntabwo bashaka kuba mu buzima bwa stress. Niyo mpamvu benshi mubabarire, niyo mpamvu benshi mu bakozi b'Imana bamaze kwemera kwakira kwinjira muri sisiteme y'abatinganyi, kwinjira muri sisiteme ya Illuminati, kwinjira muri sisiteme y'abakozi ba Satani ku rwego rw'isi, ku mugaragaro, bari gukora ku mugaragaro. Benshi bamaze kwemera kwinjira, bamaze gusinya n'amasezerano. Niyo mpamvu nubona umushumba watangiye gukora bimwe byari ikizira mu itorero rye cyangwa se muri Bibiliya yitaga ikizira, ukabona batangiye kubikora, uzamenye ko yamaze kwinjira muri sisiteme, kandi benshi guhakana ntabwo bizashoboka. Sinzi umuntu uguhereza ibyo bintu byose, guhemba 1 miliyoni ku kwezi, uguhereza imodoka n'esanse, agahereza madamu imodoka yo kugendamo, akakubakira inzu yo kubamo nziza, kwishyurira abana, ibyo kurya biraho. Sinzi ukuntu azakubwira ngo shingira umugore ku mugore, nurangiza ngo uvuge ngo urabyanze, witeshe ibyo bintu byose. Sinzi ukuntu azakubwira ngo shingira umugabo ku mugabo, ngo witeshe ibyo bintu byose. Sinzi ukuntu azakubwira ngo zamura ibendera mu rusengero rwawe, ibyo gusa biraba bihagije, wowe nta kindi, nurangiza ngo bihakane. Sinzi ukuntu niba bazamubwira ngo sengera abapasitoro b'abagore batangira babashumba, sinzi ukuntu azabihakana, ntabwo azabyanga. Rero feministe imaze kuganza cyane ku isi. Byatangiye ari ibintu bisanzwe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, bitangira twimakaza abagore 30%, tubashyira imbere, mbese muri minisiteri ahantu hose, bigeraho u Rwanda rumaze kuba igihugu cya mbere ku isi gifite abagore benshi mu butegetsi cyangwa se muri guverinoma. Ibyo ntabwo ari bibi muri departema y'ubuyobozi bw'isi, ntacyo bitwaye, ariko noneho tugaruka muri departema y'umurimo w'Imana harimo ikibazo. Bashiki banjye, bene data, bavandimwe, Bibiliya itubwira ko umwenda urahera koko watabutsemo kabiri, kugira ngo buri muntu wese agire gute, buri muntu wese yigereyo. Ni ukuvuga ngo ni kubera iki watabutsemo kabiri? Ni ukuvuga ko hari abantu bari barahejwe, batari bemeye kugera imbere y'Imana, batari bemeye kugira icyo bavugira imbere ya Kristo. Mbese kwa kundi abami mu isezerano rya kera, wabaga wakoze icyaha, ukajya gushaka inuma y'intungura, ukajya gushaka itungo ridafite inenge, warangiza ukarishyira abatambyi, bakajya bagira gute? Abatambyi bakajya gusabira imbabazi ku Uwiteka. Rero Yesu amaze kuza, yasanze ibyo ngibyo bidakwiriye, yasanze inuma y'intungura idakwiriye, yasanze ibiki byose, yasanze buri wese afite uburenganzira bwo kujya kuyibwira ibyo yifuza, bitagombye guca ku muntu runaka. Mbere ho byacaga ku batambyi, ariko ubu ngubu Yesu Kristo yaduhaye uburenganzira bw'uko buri muntu wese akwiriye gusaba, akwiriye kwisengera, akwiriye kwibwirira Imana ibimugoye n'ibimuruhije, akwiriye gukorera Kristo, akwiriye kwamamaza ubutumwa bwiza, mbese akwiriye kugera imbere y'Imana. Nawe ubayemo ngo abangaba nibo bakwiriye kugera imbere y'Imana, bano bo ntabwo bikwiriye, oya. Icyo ngicyo nicyo Bibiliya ivuga ngo umwenda warahera watabutsemo kabiri, kugira ngo buri muntu wese yigerereyo, kugira ngo buri wese yisabanire n'Imana, kugira ngo buri wese aganire n'Uwiteka. Ibi ngibi, iri jambo ritandukanye no kuvuga ngo, nitandukanye n'icyemezo idini rya ADEPR ryafashe, ryo kuvuga ngo uyu munsi wa none abapasitoro b'abagore bakwiriye kubaho, abagore bakwiriye kuba abapasitoro. Mbibutse ko idini cyangwa se itorero rya ADEPR mu gihugu cy'u Rwanda niryo torero risa naho ari umubyeyi w'andi matorero, w'andi madini y'umwuka, n'andi matorero y'abapantekote, n'andi ni mama cyangwa se ni umubyeyi wabyaye andi matorero y'umwuka mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo
igihe cyose sisiteme ya satani imaze kwinjira muri ADEPR neza, imaze gufata ADEPR ijana ku ijana, ni ukuvuga ngo biroroshye cyane kugira ngo andi madini abe yakwapurika cyangwa se abe yakwinjira muri izo sisiteme zo ADEPR yinjiyemo, kubera ko niba mubyibuka ADEPR ishobora kuba ifite abakristo bari hejuru ya 3,000,000 mu gihugu cy'u Rwanda. Urumva ADEPR ifite abakristo bari hejuru ya 3,000,000 mu gihugu cy'u Rwanda. Urumva nayo ifite abaturage benshi b'u Rwanda basengera mu itorero rya ADEPR. Niyo mpamvu iyi sisiteme ya Illuminati, sisiteme y'abatinganyi, niyo mpamvu yaje iri gushaka ADEPR cyane, kuko niyo ikomeye mu buryo bw'umwuka, nibo bari abanyamwuka bahagarara andi madini n'amatorero mu y'abanyamwuka. Ni ukuvuga ngo gufata ADEPR igafatwa neza ijana ku ijana bihwanye n'uko andi madini, andi matorero y'abapantekote cyangwa se y'abanyamwuka yewe n'umwuka wera biroroshye kugira ngo nawe abe yafatwa. Ariko muri muntu wa Kristo ntabwo mbishyize iherezo ijana ku ijana cyangwa se ngo mbyemeze ijana ku ijana ko ariko biri, ariko ushishoze wabona ko igihe cyose ADEPR yamaze kujya muri sisiteme bamaze kuyifata neza, andi matorero yewe n'umwuka yakoreshwa n'umwuka cyangwa se yagenderwa n'umwuka wera, biroroshye kugira ngo nayo babe bayarukirita bayazane muri sisiteme yabo. Niyo mpamvu ubona ADEPR muri iyi minsi bayatatse, bayinjiriye, bayigendereye, nuko ari ryo torero rikomeye mu matorero ya Pentecote, mu matorero y'abanyamwuka mu gihugu cy'u Rwanda. Rero niyo mpamvu ibi bintu biri kugenda biza muri ADEPR bidakwiriye kubatungura, ahubwo mukwiriye kumenya neza ko turi mu minsi ya nyuma, turi mu minsi ya nyuma aho Satani ari kurwana inkundura kugira ngo abashe kwigaranzura Imana, ariko ntabwo byakunda. Rero bakristo bavandimwe bene data, niyo mpamvu ndimo ndakubwira ngo mwebwe mukihambiriye ku madini, mwebwe muvuga ngo nzaryihambiraho paka, mwebwe muvuga ngo aho umuyobozi wanjye azajya nanjye niho nzajya, aho azagwa niho nzagwa, mwebwe mufite ibibazo muri iyi minsi. Mu minsi iri imbere maze iminsi babwira ngo mugiye gutungurwa n'abapasitoro n'abashumba n'ababishopu n'abavugabutumwa mwari muzi ko bakorera Imana, ariko bakaba baragiye muri sisiteme yande, muri sisiteme ya Satani. Sisiteme ya Satani irimo irarukirita abantu benshi cyane, amadini menshi cyane arimo arinjira muri sisiteme ya Satani, kubera ko harimo ubutunzi. Barimo barakubwira ngo turaguhe amamiliyoni izi n'izi, turaguhereza imodoka, abana bawe turabigisha, umudamu wawe turamuha imodoka, urajya uhemba amafaranga ya ku kwezi, mbese nurangiza ibyo ukora ibyo tukubwiye gusa nta bindi. Niyo mpamvu mu minsi iri imbere Satani agiye kwivugana abantu benshi, agiye gusigarana abantu benshi akoresheje aba bayobozi b'amadini yari mu gihugu cy'u Rwanda. Rero bakristo niyo mpamvu mbabwira ngo mwikwizirika ku madini cyane, mwirwane ishyaka ry'amadini cyane, ahubwo murwane ishyaka ryo kwegera Imana, murwane ishyaka ryo kuba bizerwa, murwane ishyaka muhirimbanire gukora imirimo myiza, muhirimbanire guhora mutunganya imbere y'Imana, muhirimbanire kwegera Kristo, kandi muhirimbanire gusoma ijambo ry'Imana. Naho ibi bidini mubona, ibi bidini byose mubona mu gihugu cy'u Rwanda, mbibutse ko iyo mvuga ibi ngibi, mbibutse ko nanjye ndi umupasitori, mbibutse ko nanjye ndi umushumba. Iyo mvuga ibi ngibi ntabwo mba ndi guhagurabika amadini n'amatorero, kubera ko nanjye mfite idini nkoreramo, mfite itorero nkoreramo umurimo w'Imana. Rero iyo mbivuga nimujye mwumva ko ari uguharabika amadini n'amatorero, ahubwo tuba tuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana kubiriho muri iyi minsi. Niyo mpamvu tugerageza kugira ngo tubabwire buri kimwe cyose dukoresheje ijambo ry'Imana, tubakangura kugira ngo mutagwa mu ruzi murwita ikiziba. Bakristo bavandimwe rero, mumaze iminsi mubyumva, iminsi yashize nibo batangaje ko ADEPR, Association des Églises Pentecote au Rwanda, niba nibeshye, igiye gutangira kugisezeranya, cyangwa se liste cyangwa se raporo y'abadamu, igiye kujya ibasengera kugira ngo nabo babe abashumba, abadamu basengerwe, cyangwa se igitsina gore gisengerwe, nabo baba abapasitoro nk'uko abagabo nabo ari abapasitoro. Ariko reka mbabwire abavandimwe, hari amadini menshi afite abadamu b'abapasitoro, amadini menshi afite abadamu b'abapasitoro, ariko nasomye Bibiliya ijambo ry'Imana, wenda uze kumfasha unyandikire muri komenti. Nasomye Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo muri Timoteyo, reka nze turambure Bibiliya kugira ngo tugendane neza, tuvuge iby'ijambo ry'Imana ririmo ratubwira. Timoteyo wa mbere ibice byaho bitatu, Timoteyo wa mbere ibice byaho bitatu. Ariko ninjya kuvuga ibi ngibi
mubyumve neza. Iri jambo ni ryo kwizerwa ngo umuntu nashaka kuba umwepiskopi aba yifuje umurimo mwiza. Nuko umwepiskopi akwiriye kuba inyangamugayo. Icyo ni kimwe. Kuba umugabo w'umugore umwe. Umwepiskopi akwiriye kuba inyangamugayo kandi akwiriye kuba umugabo. Akwiriye kuba umugabo w'umugore w'abagore bangahe? Umugore umwe. Iri jambo rashangura ngo turitindeho. Ni ukuvuga ngo umwepiskopi ni umushumba. Nta mushumba ukwiriye kuba ari umushumba w'umudamu. Bibiliya ntikivuga aha ngaha. Aha ngaha iba yaravuze ngo umwepiskopi akwiriye kuba inyangamugayo no kuba umugabo w'umugore umwe cyangwa umugore w'umugabo umwe. Ako kantu kaba karongerewemo. Iyo Imana iza kutubwira cyangwa iza kutwereka ko umugore cyangwa umukobwa akwiriye kuba umushumba, iryo jambo riba ryiyongereyemo ngo umwepiskopi akwiriye kuba umugore w'umugabo umwe. Ariko ntabwo biritubwira ngo umugore w'umugabo umwe. Some ijambo ry'Imana neza abakristo bavandimwe. Ntabwo turi kurwana ishyaka, ahubwo turi kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Akwiriye kuba umugabo w'umugore umwe, adakunda ibisindisha, ariko muri iyi minsi basigaye babinywa, kandi yirinda, agira gahunda mu kubaho kwe, ariko abashumba muri iyi minsi nta gahunda bakigira. Mujye mureba, abashumba muri iyi minsi nta gahunda bakigira. Akunda kuba abagomba kuba agira gahunda mu kubaho kwe, gahunda ariko abashumba zero. Babaye ba mafene abashumba benshi, nta gahunda bagira muri bo. Umushumba utagira gahunda rero aba aramaze kuva muri sisiteme yo kuba ari umushumba. Mu biranga umushumba, indangagaciro z'umushumba barazitakaza. Kuba akunda gucumbikira abashyitsi, kisindi bugitindeho, afite ubwenge bwo kwigisha. Afite ubwenge bwo kwigisha, ayobowe n'Umwuka Wera. Afite ubwenge bwo kwigisha. Sinzi niba babandi Imana yatubwiye ejo bundi muri bwa butumwa nahaye abapastori mu kiganiro cyashize, utaracyumvishije zo kukireba inyuma uragisangaho. Hariho ikiganiro Imana yantumye ku bashumba, babandi b'inyonjo. Babandi b'inyonjo sinzi niba bazi kwigisha, babandi banuza amashumi, rya shumi ryawe sinzi niba rizi kwigisha. Ariko indangagaciro z'umupastori z'umushumba iki kirimo, atari umunywi wa vino cyangwa umukonikoni, atari umunywi wa vino, atari umunywi w'inzoga. Ariko umunsi basigaye banywa inzoga cyangwa umukonikoni, ahubwo aba ari umugwaneza atarwana. Muri iyi minsi ntabwo bakigwa neza, benshi basigaye birirwa barwana. Atari umukunzi w'imbiya, adakunda amafaranga. Pastor mukunda amafaranga. Muri iyi minsi abashumba basigaye bakunda amafaranga. Ni nacyo gitumye benshi birundumurira muri sisiteme ya Illuminati, birundumurira mu butinganyi, birundura muri sisiteme ya Satani ku mugaragaro. Ni ubukunzi bw'iki? Bw'amafaranga. Ategeka neza abo mu rugo rwe, ategeka neza abo mu rugo rwe, bamwumvira, bamwubaha, bigaragara mu rugo rwe habonekamo ikinyabupfura na disipurine. Ategeka abana be kumvira no kubaha rwose. Ategeka abana be kumvira no kubaha. Abana b'abapastori n'abo bana baba b'indisipurine muri iyi minsi, n'abo bana b'abasambanyi muri iyi minsi, abana b'abapastori, n'abana b'abajura, n'abana banywa urumogi, n'abana wandike muri komenti niba byo nifuka atari byo. Ibyo mvuga abavandimwe ba Jeningoga TV ndi kubeshya. Abana b'abapastori nibo bana b'abajura, nibo bana b'abasambanyi, nibo bana banywa itabi muri iyi minsi, abana b'abashumba, kandi bagombye kuba bumvira ndetse banubaha mu buryo bugaragara. Bibiliya iratubwira ngo utazi gutegeka wo mu rugo rwe ngo ntabwo yabasha kurinda itorero ry'Imana. Nibyo koko, kandi ntakwiriye kuba ahindutse umukristo vuba. Umupastori, umwepiskopi, umushumba ntabwo akwiriye kuba ahindutse vuba. Ariko umuntu aragera mu itorero, nagera mu itorero natanga icya cumi cy'ibihumbi 100, cy'ibihumbi 200, kubera ko atanga icya cumi cy'ibihumbi 200, bahita bamugira umushumba. Nagura intebe cyangwa se agura imifuka 50 ya sima, bahita bamugira umushumba. Nagura iki, mbese ni ukuvanga imirimo. Ubu ngubu ni isi ituma tuba abashumba. Ubutunzi dufite nibwo butuma tuba abashumba.
ntago ubukristo cyangwa se ko umuntu arakirese umukristo w'umwami n'umukiza cyangwa se akijijwe, ukijwe ntabwo ari uhabwa ubushumba, ahubwo ubu ngubu byabaye verse, ufite amafaranga niwe uhabwa iki? Ubushumba. Aho ngaho rero ni ibintu byatangiye kwivangira rero. Umuntu yatanga icya cumi cy'ibihumbi ijana cya kibihumbi 200 buri kwezi, mugahita mumugira umushumba speed, mukamuhereza umudugudu akajya guhonya no kwica intama z'Imana iyo hirya. Imana izabibabaza. Ntakwiriye kuba ahindutse umukristo vuba kugira ngo atikakaza akagwa agacirwaho iteka Satani yaciriweho, kandi akwiriye gushimwa neza n'abo hanze. Umwepiskopi, umushumba akwiriye gushimwa neza n'abo hanze. Niba umushumba wawe adafite inkuru nziza hano hanze, mu baturanyi, mu bavandimwe, mu muryango, muri karitsiye, mu itorero batamuvuga neza, hunga, mugendere kure. Uwo ntakwiriye kuba umushumba wawe. Akwiriye kuba ashimwa neza n'abo hanze, adafite imico mibi, adafite imyitwarire mibi. Niba afite imyitwarire mibi, kwenda muzibukire, gendera kure yiwe atazakurimbuza, kugira ngo adahinyuka akagwa mu mutego wa Satani. Imana itugire neza cyane rero. Ijambo ry'Imana rero, ibintu bari gukora, ibintu byadutse mu madini, bamwe babikoze kera, abandi nibwo bari kubyinjiramo. ADEPR yaresise, yarasomye ijambo ry'Imana, ariko muri iyi minsi muragenda muri kubona ibintu byinshi biri guhinduka. Muratangira kubona no kwambara amapantaro nabyo batangiye kubyemera, kandi ntabwo babyemeraga. Baratangira kubona no gusuka nabyo batangiye kubyemera, kandi ntabwo babyemeraga. Gusa mu byitondere bimvuze, ntabwo mvuze ko ibyo ngibyo byari icyaha. Icyo mvuze kitemewe, Imana itatubwiye aha ngaha, ni uko umukobwa adakwiriye kuba umupasitori, adakwiriye kuba umushumba. Mubyumve neza, umudamu akwiriye kuba indi mirimo yose umudamu akwiriye kuyikora. Kwigisha Sunday school, korera abana bazavamo abashumba, abakobwa cyangwa abahungu, kuba umuyobozi wa korali, kuba umuvugabutumwa, kubwiriza ubutumwa bwiza, umudamu arabyemerewe. Kuba umudiyakoni, umudamu arabyemerewe. Yewe umudamu mbese yemerewe imirimo myinshi mu itorero, n'imirimo yose mu itorero arayemerewe. Icyo atemerewe umudamu cyangwa umukobwa ni ukuba umupasitori, umushumba. Icyo ngicyo nicyo biri tubwira. Hano twabisomye muri Timoteyo wa mbere, ibice byaho 3, uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 7. Urabona umuntu ukwiriye kuba umwepiskopi akwiriye kuba ari muntu ki? Akwiriye kuba ari umugabo w'umugore umwe. Niba rero batangiye kwemera ko akwiriye kuba n'abagore bakwiriye kuba abapasitori, ubu ejo bundi baravuga ngo, hanyuma baratangira kuvuga ngo umugore n'umugabo nibubahane mu gihe cyo gusezeranya. Kandi igihe cyo gusezeranya muzi ko bavuga ko umugore akwiriye kugandukira umugabo. Umugabo akwiriye gukunda umugore, n'umugore nawe akagandukira iki? Umugabo. Ariko kubera ko bari kwinjiza sisiteme ya feministe mu matora, mu madini, bashaka umugore ari ujya hejuru, bagahinyura iby'Imana yavuze. Ni kwa kundi bavuga ngo uburinganire. Ibi bintu byo bavuga ngo ni uburinganire byinjiye muri sisiteme y'isi, ariko bari no kubyinjira no mu matorero, kugira ngo uburinganire, umugore n'umugabo wumve ko bareshya. Umugore n'umugabo wumve ko bareshya, ariko ntabwo umugore n'umugabo bareshya, ahubwo umugore ni umutwe w'urugo, umugore ni umufasha w'umugabo. Rero bashaka kuvuga ko noneho umugabo ari umufasha w'umugore. Muri kubyumva neza, ni feministe bari kugenda binjiza, ni sisiteme ya Illuminati, ni sisiteme y'ubutinganyi bari kugenda bazana mu madini n'amatorero. ADEPR rero ngayo nguko nayo ubu ngubu iragiye. Si n'ibyo gusa, mu minsi iri imbere mugiye kubona byinshi. Iby'ibendera by'ubutinganyi mwarabibonye, nyuma y'uko hadaciyemo n'amezi angahe ubutinganyi bumaze kwinjira muri ADEPR ku mugaragaro. Bashyize iki ngiki cyo kuba abagore bakwiriye kuba abapasitoro. Nyuma y'iki ngiki nacyo muraje mubone n'ibindi. Imana duhana umugisha, kandi Imana itugire neza. Icya kabiri navuze ndibuze kuvuga rero ni ikintu kijyanye no kwambara, ibijyanye n'imyambarire. Abantu benshi bafite ikibazo ngo oya, Imana ngo ntago ngo umugore ngo akwiriye kwambarana n'umugabo, ngo nuko Imana yavuze ngo ubuse ngo nuko bari kinga abagabo ngo abagore ngo bambara amapantaro. Mwumve ijambo ry'Imana icyo rivuga. Mu gutegeka kwa 2 ibice bya 22 umurongo wa 5. S'il vous plaît, ibyo dusoma Bibiliya tuyisobanukirwe. Niba utanayisobanukirwa utega amatwi wumve. Umugore, Bibiliya mu gutegeka kwa 2 ibice bya 22 umurongo wa 5 wonyine haravuga ngo umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo, kandi umugabo ntakambarane n'umugore, kuko ukora atyo wese ari ikizira Uwiteka Imana yawe yanga urunuka.
reka nusubire muri uyu murongo. Umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo, kandi umugabo ntakambarane n'umugore, kuko ukora atyo wese ari ikizira Uwiteka Imana yawe yanga urunuka. Uyu murongo niwe bashingiraho bavuga ngo umugore ngo kwambara amapantaro ni icyaha. Bavandimwe, ko nsomye iri jambo hari aho wanyereka handitse ngo ipantaro? Uzambarize umuntu ukubwira ngo kwambara ipantaro ni icyaha, uzamumbarize ngo nyereka umurongo muri Bibiliya uvuga ngo umugore ntakambarane n'umugabo ipantaro. Ni ukuvuga ngo kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe, hazagira umuntu, umupasitori cyangwa se umuntu uwo ari we wese uzamubaze ngo nyereka ahantu handitse ngo ipantaro muri Bibiliya. Nubona ahantu handitse ipantaro muri Bibiliya, uzashyire muri komenti uvuge ngo pasitoro, ibintu wavuze ntabwo ari byo. Hano Bibiliya itubwira ngo umugore n'umugabo ntibakambarane. Rero ntabwo bavuze ngo, niba baravuze ngo ntibakambarane, ntabwo bavuze ngo ntibakambare ibisa. Ni ibintu bibiri bitandukanye, dukwiriye gutandukanya tukanabyumva neza. Umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo. Kuvuga ngo ntibakambarane rero ntabwo bavuze ngo ntibakambare ibisa. Kwambarana no kwambara ibisa biratandukanye. Abantu bavuga ngo umugore yambaye ipantaro n'umugabo yambaye ipantaro, ni ukuvuga ngo byombi ni ibintu bibiri bimeze gute? Ni ibintu bibiri bisa, bitandukanye no kuba bambaranye. Rero kwambara ibisa no kwambarana ni ibintu bibiri bitandukanye. Aha ngaha rero niho benshi baguye mu kugoreka ijambo ry'Imana, aribyo bagiye batwigisha inyigisho z'ubuyobe cyangwa se ibinyoma, kugira ngo bakomeze badushyire iyo hirya, tudasobanukirwa ukuri kw'ijambo ry'Imana. Abantu bigisha rero ngo umugore n'umugabo ngo ntibakambarane, ngo niba umukobwa yambaye ipantaro ngo ni umunyacyaha cyangwa yakoze icyaha, niba umudamu yambaye ipantaro ngo yakoze icyaha. Ibyo bintu ni ikinyoma, ntacyo Bibiliya ibivugaho, ntabwo ariko Bibiliya igira gute, ntabwo ariko Bibiliya ivuga. Bibiliya ivuga ngo umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo. Kubera ko iri jambo ryavuzwe aha ngaha mu yandi mategeko ya Mose. Ni ukuvuga ngo muri kiriya gihe cy'Abisiraheli, hari itegeko rivuga ko umugore igihe ari imugongo, umugabo yabaga yambaye ku ikanzu yiwe, umugore ari imugongo agahita awumana, akaba yapfa, agapfa bikarangira. Ni ukuvuga ngo rero impamvu Imana yabwiye Abayisiraheli iri tegeko, kwari ukugira ngo irinde abagabo b'Abisiraheli kugira ngo batajya bambara amakanzu y'abadamu babo kandi batazi neza ko bari imugongo, bakaba bahumana, bakaba bapfa. Mwibuke ko icyo gihe imyenda yabagaho ku bw'Abisiraheli bambaraga amakanzu gusa. Umugore yabaga afite ikanzu n'umugabo afite ikanzu, bajya kuryama buri wese akamanika ikanzu hariya, umugabo akamanika ikanzu hariya, umugore akamanika ikanzu hariya. Noneho Bibiliya iravuga ngo umugabo cyangwa umugore, niba ugiye kwambara ikanzu yawe, manza witegereze neza, utambara ikanzu y'umudamu wawe kandi nijoro yagiye imugongo, abana bato batazi imugongo, yagiye muri regle cyangwa se yagiye mu mihango, kugira ngo ataba yiviriyeho hanyuma ukambara ikanzu ye ugahumana. Kuko muri icyo gihe uwabikoraga wese wabaga yaguwe n'ishyano, akambara ikanzu y'umudamu we kandi ari mu gihe cy'imihango cya ovirasiyo, yabaga ahumanye, akaba yapfa. Imana ibabwira iri tegeko, ibahereje iri tegeko kugira ngo bajye birinda kwambara amakanzu. Umuntu ushyiraho ipantaro rero, ujye umubwira ngo kwa Jina na Yesu, kwa Jina na Yesu, muri komenti zo kubyongeraho. Ikindi cya kabiri, nabasobanuriye neza ko umugore n'umugabo Bibiliya itubwira ko badakwiriye kwambarana, ariko kwambara ibisa ntabwo ari icyaha. Yandi magambo, niba umugore yambariye ipantaro, umugabo akiyambariye ipantaro, buri wese afite ipantaro ye, nta cyaha kigize gute, nta cyaha kirimo. We mukobwa nawe mugore wambara ipantaro, komeza wiyambarire, kwambara wishimira icyubahiro, utagaragaza ubwambure bwawe. None se wambaye ipantaro n'uwambaye ka kajipo kageze mu kibuno, ubwo wambaye nabi ninde? Ubwo si wakoze icyaha twaburaho icyaha. Umwe rugenda rugaragaza ubwambure bwe, yambaye akajipo kageze hano hejuru, karugenda kagaragaza igitsina cye, n'undi nawe yambariye ipantaro igeze ku birenge, warangiza ukavuga ngo uwambaye ipantaro yakoze icyaha, hanyuma wambaye akajipo gatoya nta cyaha yakoze. Bongo, izo nyigisho zirapfuye.
rero mujye mureka dusobanukirwe ijambo ry'Imana, tuvuge ijambo ry'Imana uko riri. Bibiliya iratubwira ngo umugore cyangwa umukobwa ntakambare n'umugabo, kandi umugabo ntakambare n'umugore, kuko ukora atyo ari ikizira imbere y'Uwiteka. Ahubwo icyo aha ngaha navugaho ni igice: niba ufite ikoti wumva ushaka kwapurika iri tegeko, bwira ikoti ryawe umudamu nawe akazaryambareho, nawe mugabo nawe akambara ku ikoti ry'umudamu. Ndazi neza ko nta mugore wambara ipantaro y'umugabo, ndazi neza ko nta mugabo wambara ipantaro y'umugore, ndazi neza ko nta mugabo wambara ishati y'umugore, ndazi neza ko nta mugore wambara ishati y'umugabo, ariko ikoti ushobora kuryambara. Rero niba ushaka kwapurika iri tegeko, wowe n'umugore, mugore gira imyenda yawe, gira amakoti yawe, mugabo gira amakoti yawe. Niba ushaka kwapurika iri tegeko, ariko kuvuga ngo umugore cyangwa umugore ntakambara ipantaro, zeru mu ijambo ry'Imana, nawe uri buze kubisobanukirwa. Kandi nubona barakubeshe cyangwa se hari aho udasobanukiwe, nimero yanjye iba iri hasi, uze kuyireba umpamagare kugira ngo wohereze ubusobanuro buhagije. Rero ndumva tuhagarukira aha ngaha ku ngingo zacu ebyiri. Icyo nabashishikariza ni uko mwakomeza gusenga, mwakomeza kwakira Yesu umwami n'umukiza, batarakira Kristo umwami n'umukiza mu buzima bwabo, mugakomeza mugakora imirimo yo gukiranuka, kandi bakomeza mukirinda kwijandika mu byaha, kwijandika mu bibi, kugira ngo Kristo ubwo azaza azasange nawe witeguye kandi uri mu bo agomba gutwara mu bwami bwo mu ijuru. Rero reka dusoreze aha ngaha ijambo ry'Imana, ni izo ngingo zombi twari turi kuvugaho, nabiberetse mu ijambo ry'Imana. Hari n'ikindi wifuza ko twaganiraho, ubutaha ndacyabatunganyiriza ikiganiro cy'amadini n'amatorero, uburyo amadini, amatorero ari intwaro imwe ikomeye Satani ari kwifashisha kugira ngo azarimbure abantu benshi icyarimwe, abantu batabizi. Mwibwiye ngo muri gusenga, mwibwiye ngo muri mu madini ngo meza, ngo yafite ibikorwa, ngo afite ngo imishinga ngo za kompasiyo, kumbe mutazi ko bari kubajyana mu irimbukiro. Ba maso n'ukanguke, nubona icyo idini cyawe, nubona idini ryawe riri gukora ibizira, upandure icyo kimodoka cyacitse feri, upandure kireke kugende, ukomereza urugendo rwawe na Kristo. Aho wasengera hose, waba uri mu rugo, Imana yakumva, ugafata ijambo ry'Imana ugasoma wowe na madamu cyangwa wowe n'umugabo wawe n'abana, mwasoma ijambo ry'Imana, Imana ikabumva ko turi mu minsi yo gusohoka mu bidini, tukinjira mu itorero rya Kristo ry'ibanga. Ibyo ngibyo nibyo Kristo akeneye. Akira Yesu umwami n'umukiza, icyo ngicyo nicyo gifite agaciro gusumba ibindi Kristo agenda bigushoboza. Mureke dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye kubw'ubusobanuro bw'ijambo ryawe, yaba ku bijyanye bw'uko abadamu baba bashumba, yaba ku bijyanye no kwambara kw'abadamu. Bamwe bavuga ko kwambara ipantaro ari nyamara kuva mu itangiriro mu byahishuwe n'ahantu batwereka ko ipantaro yigeze igaragara mu ijambo ryawe, ariko data, hari bamwe bitwaza izi nyigisho kugira ngo babashe kuyobya benshi, babashe kubabuza byinshi, babashe kubagomwa byinshi bitewe n'inyungu bashaka kugeraho. Ndasanze mu izina rya Yesu kugira ngo ikiganiro mwami, ababyeyi baracyumva, abagabo baracyumva, abakobwa baracyumva, kibashe kubafasha kandi kibashe kubabatura ku mategeko bahawe n'abantu atari amategeko yawe. Data, ndakwinginze kugira ngo kibashe kubatura benshi, kandi n'undi uri kubuza kugisangiza abandi umuhereze umugisha, kuko turi mu minsi ya nyuma, aho turi kuvuga ubutumwa mu buryo bugoranye kandi bukomeye. Ndasengera buri wese uri buze kucyakira kugira ngo nakikiza ku bandi, nabo bakabasha gusobanukirwa ukuri kw'ijambo ry'Imana, izina rye rirushaho kwamamara. Ndakwinginze no gukomeza kudufasha no kutuba hafi, no kongera umubare w'abakizwa, no kongera umubare w'abakwemera, bakubaha, no kongera umubare w'abagukorera muri iyi minsi igoranye. Bityo data, twese nihahinduka benshi, uzahera kuze kudutwara mu bwawe bwo mu ijuru, izina rye rikomeze rihimbazwe. Rengera abarwaye, abababaye, abafite agahinda, bose ubageraho, kandi ugire icyo ukora ku buzima bwabo, barengere mu izina rya Yesu. Urakoze kubyumvishe, amen. Kora subscribe, ukore share, ukore like, ucyoreze bagenzi bawe. Imana mu ijuru ibahe umugisha. Dufashe kuvuga ubutumwa, dufashe kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo, dufashe kubitira ikinyoma ahakubuye, ibindi tubarire Kristo. Imana izatugira neza. Murakoze cyane, turabakunda. Ni Pastor Clement kuri Ageni Ngoga TV. Bye bye, thank you.